Bruce Melodie igitangaza itayi wacu. Urakaza neza hano mu ijuru. Aho ugiye gusomerwa ibyo wakoreye mu isi ndetse n'ibindi bintu wakoreye mu isi utari byiza. Ariko icyane kitaguhama uraza kujya mu ijuru. Ariko nikiguhama uraza kujya ikuzimu. Bruce Melodie, hano mu ijuru ugomba gukurikiza amategeko n'amabwiriza uri buhabwe ku byaha wakoreye mu isi, ariko ibyaha wakoreye mu isi bishobora kuba biri buguhame cyangwa n'ibiguhame. Rero uraza kuba witeguye. Ubundi se kudatangira kwisobanura icyaha wamaze kucyemera? Kwahe tugize ngo wamaze kwemera icyaha ukigera mu rukiko. Icyaha cya mbere uregwa ni ukurya abana bari munsi imyaka 18. Icyaha cya kabiri ushinjwa ni ukuzana ibishegu mu buhanzi nyarwanda ari wowe ubyadukanye. Harimo indirimbo wakoranye na Mr. Kagame bita Nizo uvuga ngo bagutize wumveho, ndetse n'indirimbo wakoranye na DJ Pius bita ngo ubushyuhe, izindi bita Kinyuma Ikinyafu. Urumva ko ari indirimbo nyinshi z'ibishego wazanye. Ibyo nibyo byaha urimo uraregwa. Ariko uwagucira urubanza akakubwira ngo ari ukugushyira mu muriro utazima, ndetse no kukohereza iwanyu mu cyaro kuyivuka aho waturutse. Ubundi umuntu yagukorera iki? Tubwire. Ok, niba wanze kujya iwanyu mu cyaro, ngaho manuka gatoya ujye ikuzimu cyangwa ujye kuri Nyabarongo. Turabizi kuri Busamwe n'Ingona arizo ziri bukurere.